Yake bimeze bite rero? Nakubwiye ati ngo nuku tugatangiye nyuma y'aka karirimbo kamwe konyine, twimanukira n'agafilime k'umwaka, agafilime kadasanzwe. Bimeze bite? Ati sinshaka kugenda, kandi bébé twese turabizi, kuko igihe si cyo gihe cyo kuba twasezeranaho. Bimeze bite? Kugeza twongeye guhura, kuko n'ubundi iri si ryo herezo. Ahari umunsi wacu uzaza, natwe tubona inzira zacu. Bimeze bite? Ati viyorinwe ziri gukinwa, abamarayika bari kurira. Icyo gihe abasitari bazaba bahuye, nanjye nzaba mpari. Bimeze bite? Ati sinitaye kuri abo bose, kuko icyo nshaka ni ukuba nakundwa. Icyo nitayeho ni wowe gusa, nawe uzanyizirikeho nka tattoo. Bimeze bite? Sinitaye ku buribwe, uzanyura mu muriro, nyure no mu mvura. Bimeze bite? Kugira ngo mbe nakwiyegereza gusa, nawe uzanyigumeho nka tattoo, tuzigumanire. Tereka imisatsi yanjye igwe hasi, nanjye ubundi nyiteho fresh. Umutima wawe uramfite, ubundi ntuzamombe, niwe mfite wenyine. Ngo viyoline ziri gukinwa, abamarayika bari kurira. Icyo gihe abasitari bazaba bahuye, nanjye nzaba mpari. Bimeze bite? Ati sinitaye kuri abo bose, kuko byose nitayeho ni ukuba nakundwa. Nshaka kukwiyegereza, nawe unyizirikeho nka tattoo. Bimeze bite? Nzanyura mu sinitaye ku buribwe, nzanyura mu muriro no mu mvura, kugira ngo gusa mbe nakwiyegereza, nawe uzanyizirikeho nka tattoo. Bimeze bite? Narakubwiye ati ngo rero tuje, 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 mwajya he? Tuje, mwajya he? Bimeze bite? Ati sinitaye kuri abo bose, icyo nshaka ni ukuba nakundwa. Nshaka kuba nakwiyegereza, niwe nitayeho, nawe uzanyizirikeho nka tattoo. Sinitaye ku buribwe, nzaca mu muriro, nyure no mu mvura, ni ukugira ngo gusa ibyo nakwiyegereza, nawe uzanyizirikeho nka tattoo. Bimeze bite? Icyo nitayeho gusa ni urukundo. Oh, bimeze bite? Nyuma y'aka karirimbo twikomereza, ati ngo icyo nitayeho ni urukundo, nawe uzanyizirikeho nka tattoo. Bimeze bite yake?